mbabwire nakanako imana ndi kunda ko tuyihoza mu buhamya bw'abatakibaho icyo ndi gikunda ariko nkunda ku imana yacu itagihunikira ima nirinda bisira iho riri masonti sinzira ngo bageze ni mugoroba mu mafi ya ni munsi arababwira ngo imana yanyu irabuze burundu baramubwira ngo turabyemeye nta kigenda rwose barabivuga ngo imana yacirana niwe Eliya ngo ahindukire yumva abakecuru yumva imisore yumva inkumi yumva ibikomangoma byose biteye indirimbo ngo Uwiteka niwe mana Uwiteka niwe mana Uwiteka niwe ndabwira abanyarwanda n'abanyumva ngo igihe cyo kujarajara cyararangiye abantu bose nibayoboka Uwiteka hanyuma bahimvura n'umugisha naho izindi mana zo ni amatwi atumva n'amaso atareba nini intoki zidakora imana ngo ibone umupfakazi byakomeranye iraregera neza iravuga ati umunsi agafuka azamushirana niwo munsi Eliya azahatahiwe imana ikamya akagezi kugira ngo Eliya atahe kwa wa mupfakazi ngo mugere ati wanzani utuzi ti rwose nta kibazo ngo yerekereyo n'agatsima mu yandi magambo ubyumvise agira ngo Eliya ni umuhemu rwose acumbye ka gatsima arasanye agahaye Eliya arariye ngo arangize aramubwira ngo umupfuka wawe ntuzigera uburamo agafu ntuzigera ubura amavuta mu mperezo azagumamo imana gushaka gutangaza uyu mugore ntiyuzuza wa mupfuko umupfuko ugumamo ka gafu kurushi yagacumba bakarya kandi agakunguta agakungutira mu isahani mu ijoro yagaruka akongera agakunguta imana ifite imbaraga zo gutunga abantu bayo mu gihe kibi n'igihe cyiza ariko mana ndavuga agaciro k'umukozi w'imana isi itagimenya reka nkubwire iyo akuremye ntizagutererana ntizaguta ntizabura ibigutunga n'imana ibirema dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe ariko asaba yinginga ngo kandi asabane umwete n'ibintu bitatu kiza kira dutegereje mu ijuru kizi cyarwamo n'abatowe na Yesu reka twongere amashuri iteka imana yacu sohoriza umuntu umwe ukwegereye umubwire ngo nguhaye ikaze mu ijambo ry'imana karibu sana reka tuganire ijambo ry'imana dusome abami ba mbere igice cya 18 umurongo wa mbere abami ba mbere igice cya 18 duhereye ku murongo wa mbere nuko hashize iminsi myinshi ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Eliya ubwo wari umwaka wa gatatu inzara iteye riti genda wiyereke Ahabu nanjye nzavubira isi imvura nuko Eliya aragenda ajya kwiyereka Ahabu icyo gihe inzara yari nyinshi cyane i Samariya ndifuza kandi n'iyo sengesho mfite ngo muri iyi minsi imvura y'Uwiteka igaruke igwe mu bana b'Imana mu izina rya Yesu hagwe imvura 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 iyo yaguye izimeza n'ibyapfuye ikaruhika meza n'ibitabagaho abantu bagasanga ibintu byazamutse batazi iyo bivuye ni ku imvura y'Uwiteka igimera iyo yaguye
umuntu wese asanga hari ibintu bimushamikiye hatagiraga zaba imbaraga zaba impano bwa buzima byose Imana irabihindura iyi imvura yaguye gusa murahari tuvuge haleluya kugira ngo imvurize Eliya yakoze iki kugira ngo imvurize reka babwire ibintu bitanu yakoze kugira gusa ngo imvura igaruke mbere yuko abikora yabanje guhunga muri Isirayeli abonye ko ibyaha byarenze bimuye Uwiteka bimitse ibigirwamana bari yahawe intebe Ashera yahawe intebe bari niyi wabo w'umugabo Ashera niyi wabo w'umugore isimana ngo basihe intebe Eliya arababara kugera ubwo avuga ngo kuba muri aba bantu birananiye abwira Imana ati ndumva nogenda Imana toke genda rwose Eliya sohotse muri Isirayeli ariko mana ndavuga agaciro k'umukozi w'Imana isi itagimenya Eliya sohotse ngo ave muri Isirayeli yagiye ajyanye n'imvura ntiyongeye kugaruka imvura yagarutse ariko Eliya agarutse imyaka itatu n'amezi atandatu batabona Eliya ni nayo myaka bamaze batabona imvura ibyiza birabashirana abasitotse birashira imboga zirashira mu gihugu ubwatsi bw'inka burashira mu gihugu icyo Eliya yashakaga niki icyo gihe bari bafite Imana babesha ngo iziza n'imvura bafite Imana babesha ngo nitanga umwero bafite Imana bavuga ngo niza n'imigisha aravuga ndatwara imvura y'Uwiteka hanyuma turebe ku izo mana zanyu hari imvura zizazana mwanyemere tukavuga haleluya bamara amezi atatu umwaka ibiri imana zabo bazikubita imbere bararuha batembagara imbere yazo ngo niho zibazanira imvura bararuha bose bararahira ngo tumenye ko imvura izizanwa n'imana ya Eliya ariko imana zacu nta mvura zigira icya kabiri bikubita imbere y'Imana zizana uburumbuke zitanga umusaruro amezi atandatu zibura icyo zibaha amezi cumi n'abiri ntizagira icyo zibaha imyaka itatu n'amezi atandatu inzara igera ku bantu bose n'ibikomangoma birasonza bageraho bavuga ngo tumenye ko umusaruro uzanwa n'Imana ishobora byose ntabwo ari Imana twiringiye bamaze kumenya ayo makuru Eliya aravuga ngo ubwo babimenye ngiye kugaruka njye mu gihugu noneho mbiyereke nerekane Imana y'ukuri Eliya w'iyo myaka itatu yabaye iwe ntibyamugizeho ingaruka se habe na gato Imana ifite imbaraga zo gutunga abantu bayo mu gihe kibi n'igihe cyiza Imana yasubwira Eliya ngo wewe nzagutungira ku kagezi k'Iserafati indi migezi izakama akawe gasigare pera ikiganza ukwegerenga akagezi kawe ntikazakama mu izina rya Yesu karamutunga hanyuma Imana ibona umupfakazi wagize ikibazo kubera ko Imana yirahiye ngo ni umugabo w'abapfakazi kandi igasubira ikaba se w'imfubyi Imana ngo ibone umupfakazi byakomeranye iraregera neza iravuga ati umunsi agafu kazamushirana niwo munsi Eliya azahatahiwe mbwirira ukwegereye ngo umunsi wa nyuma iwawe hazataha ibikomeye nimuvuge ngo haleluya Imana ikamya akagezi kugira ngo Eliya atahe kwa wa mupfakazi iramubwira ati genda hari umupfakazi yo azagutunga Eliya agenda we yumva ko ari uzamutunga naho Imana irashaka gutungisha Eliya umupfakazi ngo mugera ati wanzaniye utuzi ati rwose nta kibazo ngo yerekereyo n'agatsima
Muyandi magambo byumvise agira ngo Eliya numuhemu rwose umugabo utumu amaza akagerekaho numutsima umufakaza arahindukira ati singubesha ndahiye imana yawe sigaranya gafukurushi ndi gutoragura urukwirumwe kugira ngo kagafu cumbe magasima kuru gato nirire n'umwana wanjye nitumara dupfe Eliya ngo mugiye gute ngo dupfe genda ukancumbire nje mbanze ndye Eliya bakoze iki rero umupfakazi amwitegereje arebye autorite afite aravuga kubivuze reka mbikore acumbye ka gasima arazanye agahaye Eliya arariye ngo arangize aramubwira ngo umupfuka wawe ntuzigera uburamo agafu ntuzigera uburamo amavuta mu mperezo azagumamo Imana gushaka gutangaza uyu mugore ntiyuzuza wa mupfuko umupfuko ugumamo ka gafu kurushi yagacumba bakarya kandi agakunguta agakungutira mu isahani mu ijoro yagaruka akongera agakunguta mu gatondo mbwirira ukwegereye ngo nubwo udafite ibyo bareba bifatika ariko Imana izabigutungiramo tuvuge ngo haleluya inzara yari inzishira umupfakazi arya gasigaza igitangaza imwima ibyo gusagura ariko ibyo kuguma kumutunga byo byagumyeho reka nkubwire iyo akuremye ntizaguterana ntizaguta ntizabura ibigutunga n'Imana ibirema icyo kirangiye kumupfakazi Eliya aravuga toke Imana yambwira tubunonoho Isirayeli yose bose bamaze kumenya ko nta yindi mana bafite keretse Uwiteka wenyine wabataba none Eliya ati subira ugende wiyerekane va mu bwihisho icya mbere kugira ngo imvura igaruke Eliya yakoze iki number 1 yabanje ku yagarutse muri Isirayeli yagarutse mu gihugu ava mu bwihisho unyumve neza kugira ngo imvura igaruke ikibanziriza imvura nuko Eliya abanza agahishuka Eliya nimubona arahishutse mumenye ngo ibihe byiza biragarutse hari abakozi b'Imana benshi bameze nk'aba Eliya rwose badashaka guhishuka ngo basakuze bafasure bafasura ikirere bemere kuhaba hari n'abakristo badashaka guhishuka bwirira ukwegere ngo Imana iravuze ngo nimuhishuke imvura imanuke nimuhishuke mujye aho Imana ibashaka imvura imanuke nimure kubwoba imvura imanuke imvura irahari ariko habuze Eliya Eliya hishuka imvura igwe Eliya arahishuka ahura na ba Obadiya nimugende mutangaze mubwire n'umwami ngo Eliya yahishutse arahari Eliya yahishutse nitugenda ntusubira ukanyika ndahari ubutahava mugende mubwire umwami baramubwira icya kabiri Eliya yakoze nyuma yo guhishuka icya kabiri yiyeretse umwami Ahabu ajya kwiyereka umwami wenyine ngamugera imbere amuha message ikomeye iteye ubwoba aramubwira ngo za makuru Eliya nari narihishe ariko Eliya nahishutse urabonetse n'amapfa waduteje Eliya undatsinje we yabateje ni wowe n'inzu ya so kuko mwanze kumvira Uwiteka mukemere ibigirwamana okay Bibiliya ntivuga byose ariko Eliya aramubwiye ngo okay warabibonye ko Imana zose mwiringira ntaco zimaze nta mvura zishoboye warabibonye ko Imana mwibeshe zidashaka kubaho umusaruro umwami ati sha twarabibonye rwose ariko waradukoze Eliya Eliya aramubwira ati umve rero tumira Isirayeli yose duhurira i Karumeli
Imana yukuri irashaka kwerekanwa tumenye imana nzima izasengwa na Abisiraheli igihe cyo kujarajara kirarangiye. Ndabwira abanyarwanda n'abanyumva ngo igihe cyo kujarajara cyararangiye, abantu bose nibayoba ku Uwiteka hanyuma bahimvura n'umugisha. Naho izindi mana zo ni amatwi atumva n'amaso atareba nini ntoki zidakora. Icya gatatu niki Eliya yakoze, nuko yagiye i Karumeli aho berekanira imana y'ukuri kugira ngo yerekane imana y'ukuri ngo bahagere. Eliya ahagarara wenyine mu cuho, abahanuzi ba Bali babitaga abahanuzi ariko bari abapfumu, abarozi n'abasatanisti bose barahari. Eliya umwe gusa ahagarara hagati y'aba bose, aravuga ati ngahe simwe mwabesha igihugu mugatuma kiyoboka ibigirwamana, ngahe imana zanyu nizizane umuriro tuzemere, nimutangire rero. Saa tatu bari batangiye ndebera saa yine umuriro utara habe nakotse, bagera saa munani habe n'agashirira, bagera saa cyenda bata amajwi yafatanye batakibasha kuvuga. Eliya araruha ngo nimwamirize cyane, imana yanyu ishobora kuzinduka ntibumve. Ngo baramiza ngo agera hatoya ahubwo ibitotsi bishobora kuba byayimereye nabi. Ariko nkunda ko imana yacu itagihunikira tizemera kwibirenge byawe biteguza. Muririmbe n'amajwi gusa mikoro muzihore. Kirandi sinzira ima nirinda visira heri iho riri maso tisinzi mana ima nirinda visira heri iho riri maso tisinzira imana niyo murinzi wawe okwizerwa, niyo gicucu c'iburyo bwawe gihoraho, iza kurinda majyana maza none no mu bihe bidashira. Ababyemera nibayikomera amashi. Mana yanjye ngo bageze ni mugoroba mu mafi ya nimunsi, arababwira ngo imana yanyu irabuze burundu. Baramubwira ngo turabyemeye nta kigenda rwose. Murabyemeye? Nimubyemerere imbere y'Abisirayeli bose, mubabwire ko imana yanyu itagi itumva kandi idakora. Barabivuga ngo imana yaciraniwe. Eliya jya ku gatuti nawe. Eliya aratambuka muri otorite nyinshi agera ku gatuti ngo ahagere, arahindukira arahamagara bari bicaye ngo ku dusozi kutununga ibihumbi by'Abisirayeli hakurya y'utuzi hehe, arababwira ngo iyo mwatataniye hose nimuhave muze twegerane, nimuze munyegere twihurize hamwe. Ikimenyetso cy'ubumwe bw'Abisiraheli bose bari baratatanye, nimunyegere. Baramwegera ngo bahagere, aravuga ngo muntegereze gato. Yikorera amabuye 12 arayazana, arahindukira yubaka igicane. Abapfumu aravuga ngo yo dore icyo tutari tuzi, kiriya kintu ntacyo twari tuzi. Ni kuriya bigenda, kandi amabuye 12 niyatoye, none dore arayashinze igicaniro kitari kikiba muri Isirayeli. Eliya gisubijeho. Ndashimira uyu mupasiteri wazanye igicaniro hano kuri uyu musozi. Aha hakaba hari igicaniro cy'Uwiteka, aho abana b'Imana bahurira. Nimba abantu bashaka ko Imana yiyerekana
nuko ibicaniro by'Uwiteka byubakwaho ashoboka. Tahandi mana yigeze yerekera abantu keretse igihe cyose bayikoreye ahantu ubuturo bwayo, babikora icyubahiro cy'Uwiteka kikamanuka. Eliya ngo yubake igicaniro, abonye kirafatanye amabuye arahuye aragumanye. Eliya aravuga tubwe igicaniro kibonetse. Ndabizi ikintu Imana yari ibabaye kudafite ni igicaniro, ubwo kibonetse. Arababwira ngo n'abari bicaye nimuhaguruke mwese. Bose arahaguruka. Mwitegereze rero turebane, ngabona amasaha y'igicamunsi arageze. Eliya ahagarara iruhande rw'igicaniro aravuga toya, aba bahamagaye Imana yabo, hari inyama, hari inkwi, hari igicaniro, mbese bijya byose bari babishizeho. Njyewe siko bimeze, nimumene amazi inshuro nimba ari zirindwi mwuzuze hano. Amazi aje hejuru y'inyama n'inkwi birengerwe, mubona amazi, umuriro utamanuka mukibesha. Ariko Eliya naramukunze we. Ingabo za Bali yazibwiye ngo zihamagaze umuriro, ahagaze iruhande rw'abazireba, kuko yatahagarara. Bari barabesha umwami ko bashobora kumanura umuriro, yarazi ngo barawumanura. Ahabu yakubiswe n'inkuba, Ahabu yarazi ngo umuriro aba bapfumu barawuzana. Bajyaga bamuhenda, baja kubikora, bagazana pamba bagashyira munsi y'igicaniro, hanyuma bagashyiramo igishirira, bagasiga ahantu akayaga kanyura, akayaga kahuwa, ikara rigatangira kwatsa pamba yashizwemo. Eliya noneho we ngahagere, nimubikore ndeba. Babirambika hareba, babura aho bacisha pamba, babura nuko batora ikara. Eliya bareba, iwe ngahagere, nimumene mwamazi yuzura arenge hejuru. Hanyuma ndabona guhamagara amazi yuzuye, amazi ngo arenge. Eliya abona kurarama areba mu ijuru kwa data wa twese. Abaraha nibatange haleluya mbumve. Ai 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 Yesu. Eliya ararama asenga amasengesho atatu gusa. Aravuga ngo kurya araramye, aravuga ngo Mana ya Aburahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Isiraheli, uyu munsi wa none, none vuga ngo none, bimenyekane ko ari wowe, bimenyekane ko ari wowe Mana muri Isiraheli. Isengesho rya kabiri, rya gatatu yongeyeho nyuma yako ngo bimenyekane, ahita aravuga ngo nanjye bamenye ko ndi umugaragu wawe, ntari umwe n'abariya, ndi uw'Imana isumba byose. Akivuga atyo umuriro wari ugeze aha, yagiye kurangiza iryo jambo, umuriro wamanutse ngo aje gushyiraho amen. Bose babona ikiguruguru hejuru yabo, umugabo agafata umugore ati sheri igireyo turashize, igireyo tudahira aha. Isirayeli yose iritaza yigirayo, babisa umuriro w'Uwiteka ngo bamanukemo. Babona umuriro uramanutse no ku gitambo, urabanza utwika amazi. Nihe wabonye umuriro utwika amazi? Amazi arasha arashira, inyama zirasha zirashira, inkwi zirasha zirashira, amabuye yarahari arasha. Ngo barebe ibibaye, Eliya siwe wongeye kuvuga. Abaturage bose b'Isiraheli ibihumbi biraho, bari hejuru ya miliyoni, ngo baterera hejuru icyarimo, bose ngo bararirimba, bahimba indirimbo narata. Iyo Imana ikoze ninde utaririmba se? Habe n'abasaraye baririmba, n'abahebeba nk'ihene baririmba. Iyo Imana yakoze ninde utaririmba? Eliya ngo ahindukire, yumva abakecuru, yumva imisore, yumva inkumi, yumva ibikomangoma, byose biteye indirimbo ngo Uwiteka niwe Mana, Uwiteka niwe Mana,
Uwiteka ni we mana. Bivuga ngo bayari simana ashera simana ahubwo Uwiteka niwe mana wenyine. Ndasenga ngakubera imana mubona ibyo mutabonye mu izina rya Yesu. Abasuke umuriro mubone mu izina rya Yesu. Umuriro kwerekana imana yukuri iyariyo. Uwo ni umuriro ujya waka mu bantu bakagira ibyishimo biruta iby'abahaze. Uwo ni umuriro ujya waka mu bantu bakagira imbaraga ziruta azabimenyereje imyitozo. Uyu ni umuriro ujya waka ugatwika ibyaha hagahembuka impano abantu bagahinduka b'Imana. Nakunze aka kandu Eliya yashyize aravuga ngo nanjye bamenye ko ndi umugaragu w'Imana isumba. Uzice yarakoze aho yarashatse kuvuga ngo guhera uyu munsi Abisirayeli nibazajya basenga bajye bavuga ngo Mana ya Aburahamu, bavuge ngo Mana ya Isaka, bavuge ngo Mana ya Yakobo, bagerekeho na Mana ya Eliya. Babwire naka nako Imana ntikunda ko tuyihoza mu buhamya bw'abatakibaho. Icyo ntigikunda. Yesu bakimukojejeho yarabamaze bavuze ngo mbego ngo Imana ya Aburahamu, arababwira ngo ni Imana y'abazima si Imana y'abapfuye. Mwebwe muzahera ngo Imana ya Aburahamu, Imana ya Aburahamu iyibaye iyanyu na baso. Ndasenga ngo iyi Imana muri rusengero ibiyereke kugeza ubwo muzavuga ngo Imana yacu. Abana bawe bazasenga Imana yawe, bene wanyu bakurikira Imana yawe. Hari abatabyemeye nubu bakigundiriya iya Aburahamu gusa. Hari abumva ko Imana ari iya Aburahamu gusa. No, Imana ikunda ngo muri generation igira abo yitirirwa. Igihe cya Aburahamu imwitirirwe napfa yitirirwe Isaka kubera ibyo yamukozeho. Napfa ikora ibindi kuri Yakobo bayitirire Yakobo. Napfa ibikore kuri Yosefu, nagenda ibikore kuri Mose, nagenda ibikore kuri Eliya. Nuko bagiye bakurikirana. None se uyu munsi Eliya ari henga ibimukorera ntawuhari? Mbwirira ukwegere ngo Eliya ntawuhari, niwe uhari. Mbabwira kaka Imana ikumbuye kubona abagore n'abagabo, abahungu n'abakobwa yitirirwa bayizeye n'imitima yabo yose, akavuga ngo nshingiye ku cizere nyifitiye. Mu busa bwanjye nuko nta kintu mfite, kudashobora kwanjye niho gushobora kwayo kuzagaragarira. Ahari ubusa hanjye niho Imana izerekanira imirimo yayo. Ubundi reka mwirire ukwegerenga hatari. Ahari ubusa bwawe niho Imana izakiri. Mu busa niho Imana igiremera ibitariho. Ahantu ubona hari vide ku buzima bwawe, aho niho Imana ishaka kuremera ibitariho. Aho biri birahari, aho bitari nahayo ngo ibihashire. Nibi kudafite muri iki gihe, tegereza ukuboko k'Uwiteka kubireme mu izina rya Yesu. Icyo kirangiye Eliya yakoze iki? Icyo yaje kugira ngo imvura igwe. Yakoze iki kugira ngo imvura igwe Eliya? Imana yamwambwiye ngo Eliya uracyari muri operation, urangije bitatu jya kuca kane kugira ngo imvura igwe, nta mvura ngarura mu gihugu, utarakora ibintu byose uko mbishaka. Uzi icyo Eliya yakoze? Umuriro umaze kumanuka, abantu bose bamaze kuririmba, aravuga ngo oke, kugira ngo umusaruro ugaruke imvura, inka zirishe, mubone imboga, mubone ibiryo, mubone ibiki, ntibishobora ngo byemere. Hakiri umupfumu n'umwe muri iki gihugu ntarabisha bose. Eliya akora iki? Afata abahanuzi ba Bali na ba Ashera, abapfumu bose. Isirayeli yari ifite 850, arabazirika bose, arabazirika. Ariko Mana mbwirira ukwegerenga, Imana iguha imbaraga zo kuzirika imyuka y'abakurwanya mu izina rya Yesu.
None Isiraheli itungurwa no kubona Eliya umugabo umwe kandi Eliya ngo yarakagabo kagufi kandi muto muto cyane ariko batungwa no kubona Eliya aziritse abagabo 850 baresha gute arabazirika bose arabamanukana ku kagezi Isiraheli yose ireba gutya ngo bagere abango mwese munyorosha amajosi nyace bayagorora bose kuko otoriteri yafite nta numwe wamuhakanira mbese bayagorora nk'ababwiwe kurya nk'abahawe ibiryo ku meza barayatega Eliya arayatema yose ngo abice bose arangije Eliya azamuka wenyine aravuga ngo Isiraheli ikeneye gusigaramo umuhanuzi w'Uwiteka abatarabo Uwiteka barare bapfuye Eliya ndasenze mu izina rya Yesu iki cyumweru abakozi ba Bayali baburi kwirengera mu izina rya Yesu Kristo hasigara abahanuzi b'ukuri hasigara abana b'Imana gusa ibikoresho by'abadayimoni biburi kwirengera mu byibagirwe no kubirota bibapfemo Eliya arabamara wenyine azamuka wenyine Imana yavuga atariko Eliya we uranejeje Eliya usigaye uri umuhanuzi igihugu gisigaranye abahanuzi b'Uwiteka gusa niki cyatuma ndatanga imvura wakubuye imyanda wayikuyeho musenge iki cyumweru imyanda y'abadayimoni iveho mu izina rya Yesu agarutse abwira umwami Ahabu muri fabrike y'abo bantu bose arabwira ngo mwese guhera ku mwami izamukira uje kurya ja gufungura kuko operasi irarangiye nimba inzara yabakubise umunsi wose byatewe n'ingabo zanyu zitagira Imana nizo zabirije njyewe nakoresheje iminota itarenga 30 ariko bakoresheje amasaha 9 guhamagara Imana zabo zirabihorera abwira umwami ngo genda uje kurya umwami ngaje kurya Eliya wajahe Eliya aja gusenga nimuzajya mubona abandi bakunze kurya mwe muze mukunda gusenga nimuza mubona abandi bakunze ibiryo cyane mwe muze mukunda gusenga umwami ngaje kurya Eliya aja he aja gusenga mu irango rya Karumeli ngo agereye arafuka abwira Imana ngo nagarutse icya kabiri niyeretse umwami icya gatatu nubatse igicaniro icya kane nahamagaye umuriro wawe utanze icya gatanu nta mupfumu kiri mu gihugu nabishe ubu nyine rero nkiraha imvura ni imanuka insanga aha ariko yari yarayikabukiye sinzi yari yari yarayitaye umuntu wayisengeye yayisengeye isaha imwe ikagenda imara imyaka itatu igenda sinzi iyo yagiye kugira ngo igaruke Eliya arasenze araruha icyo yakimushiramo inshuro zirindwi mugiye kumara iminsi ingahe hano mugiye kumara iminsi irindwi muri hano iki cyumweru gifite iminsi irindwi iminsi irindwi imvura igaruke mu izina rya Yesu imvura ibagarukeho yarasenze ubwa mbere bajya kureba ku ruzi ku nyanja babura imvura ubwa kabiri barayibura ubwa gatatu barayibura ubwa kane barayibura mbwirira ukwegereye ngo na Eliya biza bibanza bikanga bijya bibanza bikanga na Eliya ariko iciza cy'Imana yacu ibireka itaretse ahubwo yabiprogramye ku gihe ibifite isaha yabishizeho ubwa kane ubwa gatanu ubwa gatandatu ntukareke gusenga ngo ntiwasubijwe nutasubizwa uzasenge none ushiremo volume kurenza iyo wari wakoresheje yasenze ubwa mbere ngo abone biranze ubwa kabiri arazamuka ubwa gatatu arazamuka ubwa kane arazamuka ubwa gatanu ubwa gatandatu ubwa karindwi ngabwira umugaragu aramubwira ngo ndebye ku nyanja mbona igicu kingana n'ikiganza kiri hejuru y'amazi ndakibonye kirazamutse mu nyanja Eliya aramubwira ngo urabizi irukubwire Ahabu ngo niyiruka hunga imvura itamwicira hari kuko iragwa nabi iragwa bingana n'igihe yari yarabuze none genda umubwire ngo yiruke ariruka aramubwira Eliya akizinga ibitabo ngo amanuke ibicu kera byari byuzuye
agace kose ahagazemo. Eliya ngo agire ngaramanuka umusozi wa Karumeli ataragera hagati. Kera imvura yari imaze gutangira gutonyanga. Eliya yarirutse n'imbaraga z'umubiri zigeraho ngakoresha speed y'umwuka. Umwuka aramwirukangisha kugeza ubwo anyura kuri Ahabu uri ku magare. Ahabu yagiraga amagare n'amafarasi. Eliya arayasiga. Ndavuze ngo Uwiteka guha imbaraga zo gusiga abari baragusize bose kubanyuraho mu izina rya Yesu Kristo. Birashoboka ko bagusize wabasiga. Ni speed gusa yo kwizera. Imana ikabikora. Ahaba atungurwa no kubona Eliya munyuzeho n'amaguru. Yongera speed y'igare birananirana. Ananirwa kumufata. Imvura iragwa mana yanjye. Imvura iragwa. Abisirayeli bose bahagarara mu miryango ya bareba imvura ya Eliya n'Uwiteka. Umugabo uhagarika imvura, umugabo ugarura imvura. Bibiliya igasoza ivuga ngo dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe, ariko asaba yinginga ngo kandi asabane umwete. N'ibintu bitatu ni ugusenga no gushiramo umwete ngo kandi agasabana gukiranuka. Ibi bitatu iyo bihuye imvura iramanuka. Iyo bihuye imvura iramanuka. Eliya yamanuye, ariko nanjye ndashaka kumanura iyanjye mu izina rya Yesu. Iyo Eliya yaramanutse, ariko Imana ibemereye kubaha imvura zanyu. Simesa ibyapfuye, sizuri bitariho, imisozi yose ikakuzanira ibyiza. Nimukomere iyo mana amashi, muhagarare ku maguru yanyu, tuyivugirize impundu muhagaze. Mutange haleluya mwese. Muzamure ibiganza, wamvura we, wamvura we, wamvura we. Manuka, turagushaka we. Komeza usenga ubwira Imana ngo imvura nigwe. Bwira Yesu ngo imvura nigwe, imvura nigwe, imvura nigwe. Umurimo wa Satani ni uguteza umwuma, ni ugutuma isezerano ry'Imana ridasohora. Ariko muri isaha ugiye kubwira Data ngo imvura y'umugisha nigwe, imvura ihembura nigwe, imvura imeza ibyari byarapfuye nigwe. Hamagara imvura y'Imana mu muryango wawe, ihamagare mu rugo rwawe, ihamagare mu buzima bwawe. Urayikeneye, urayikeneye. Iki ni igihe cyo kugira ngo umwuma wose shire. Senga n'umwete, sengesha umutima wawe. Data mu izina rya Yesu Kristo, icyubahiro n'icyawe isumba amahanga n'ibihugu, turagushimira kuri uyu mugoroba waturemeye muri aya mafu y'uyu munsi mwami, kugira ngo wongere kuvuba imvura y'umugisha mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Imvura y'umugisha nigwe kuri uyu musozi, imvura y'umugisha nigwe mu buzima bw'abanyarwanda Rwanda, imvura y'umugisha n'imanukire mu bwoko bwawe mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Guhemburwa kuboneke, wera wa Isirayeli, Mana yacu twiringira, twaje guhimbaza no gusingiza. Yongera kwihesha icyubahiro, ongera witamurure ya Jehova, ongera wigaragaze Mana isumba byose na bose. N'isezerano wadusezeranije wavuganye natwe kutazaduhana, uravuga ngo umuntu nagushaka n'umwete azakubona. Mwami wanjye kandi Mana yanjye, twateye byinshi umugongo, turi hano mu izina rya Yesu. Ndategetse ngo imvura nigwe, imvura ihembura, imvura itanga ubuzima, imvura izana impinduka, imvura ikuraho ibyananiranye. Imvura, imvura, imvura y'umugisha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Akira iyo mvura y'umwami, akira iyo mvura Data atanze. Ongera kuzamura ijwi ryawe n'ibyiringiro byawe. Ni wowe Eliya w'uyu munsi, uri Eliya y'uyu munsi muri generation.
Soni yawe uri area y'uyu munsi mu muryango uvukamo uri area y'uyu munsi ku musozi utuyeho ni wowe Imana igiye gukoresha ibikomeye akira imvura data tanze akira imvura data tanze ihamagare mu buryo bwose mu buzima bwawe bwose haleluya icyubahiro n'icyawe nyiringabo gukomera n'ukwawe Mana isumba amahanga n'ibihugu izina ryawe rishyirwa hejuru tuguhaye icyubahiro mwami turagushimira ko turimo kumva ikirere cyakingutse turagushimira ko turimo kubona igicu turaguhimbariza ko turimo kumva guhinda kw'imvura nitugweho mwami nuyidusukeho y'umuvumbi nuyidusukeho nyinshi mwami wanjye iducunshumukeho bimenyekane kuri Uwiteka Imana yacu Mwami Imana isumba byose bitandukanye abakwiringira n'abatakwizera nimanuke data kubw'icyubahiro cyawe izina ryawe rishyirwe hejuru nimanuke Mana y'imbaraga nimanuke mu rubyiruko nimanuke mu babyeyi nimanuke kuri buri mugabo uri hano nimanuke kuri muri mubyeyi muri mudamu nimanuke ku musore n'inkumi nimanuke kuri uyu musozi icyubahiro n'icyawe nyiringabo gukomera n'ukwawe Mana yera uri Imana isumba byose uri Imana iri hejuru ya byose uri Imana ikora ibikomeye waravuze ngo nitugusaba uzatwumva kandi udusubize ndagushimira ko udusubije Mana yera nguhaye icyubahiro yuko uvuba imvura ubwoko bwawe ndagushimira yuko icyubahiro cyawe kigaragaye ndagushimira ko gukomera kwawe mwami Imana kurukiye mu mitima yacu n'abacu n'ibyacu kugira ngo izina ryawe rishyirwe hejuru urakoze data wera wa Israel urakoze Mana yacu twizera tukiringira urakoze Mana y'imbaraga yaduteranije uyu munsi izina ryawe rishimwe kandi rihimbazwe kubera kutuvuba imvura y'umugisha mu izina ryera rya Yesu Kristo umwami wacu haleluya komera Yesu amashyi menshi cyane